yizira karengane uwo mwami yakomoye umutima urashira mu bihe bikomeye bikomeye twanyuze mu by'amateka uwo Yesu yagumanye natwe mu bihe ugira ngo cyari cyataye agaciro uwo Yesu yaragarutse mu bihe ubona ko ari akarengane uwo Yesu yatugarutseho atanga ihumure atanga umudendezo atanga ibyishimo ubutwara bohowe yatanga ibyishimo atanga ihumure ubabarira abantu bose bahuye nabo niduteze gusubira inyuma watureke Yesu kuko uwo Yesu yatwomoye ibikomere niduteze kumureka uwo Yesu kuko Yesu yaduhaye imbabazi mu mutima niduteze kumureka uwo Yesu kuko Yesu yambereye ntabwo nteze kureka Yesu we yamaye igihugu cyiza cy'amahoro ntuzamureke papa mama mushiki wanjye mwana wanjye kuko Yesu humure yaduhaye itorero ryiza itorero rya ADEPR ubu tuguwe neza yatanze umwuka wera akora imirimo ubu twarababarira turashima uwo mwuka wera niduteze gusubira inyuma ngo tukureke Yesu we ubereye amashimwe niduteze gusubira inyuma ngo tukureke Yesu we ubereye amashimwe Yesu we twese gutya amashimwe ubereye amashimwe Yesu we ubereye amashimwe Yesu we ubereye amashimwe Yesu we ubereye amashimwe ugeze hano akaba ari nawe mushyitsi mukuru muri iki gikorwa nagira ngo nyakubahwa meya mwigire hejuru musuze abakristo n'abaturage banyu n'abandi bose bateraniye murakoze cyane yewe muzimyamuriro uretse ko nta n'uhari Imana ishimwe cyane nta n'uzaboneka uretse umuriro wa Pentecote gusa umuriro w'umwuka wera turabashimiye ko mwaje namwe kwifatanya natwe ndetse no kutubera umushyitsi mukuru Imana ibahe umugisha nagira ngo nakire DPC umuyobozi wa polisi hano kandi nzagusubiza imisozi yose y'Inyarurembo ya sokuruza Sawuli kandi nzagirira ku meza yanjye iminsi yose nuko aramuramya aravuga ati umugaragu wawe ndiki kunyitaho kandi ntumbiriye umwami aherako ahamagara Siba umugaragu wa Sawuli aramubwira ati byari bya Sawuli byose n'ibyabo byose mu nzu ye hose mbihaye mwene shobuja nagira ngo munyemerere tuganire kuri aya magambo mu mwanya mutoya dufite aho Imana izagambira kukoresha kizabaho niyo habaho ibiki ariko umugambi w'Imana kuri wowe uzasohora Dawidi akihagera Samuel mu gihe amaze gusukwaho amavuta wari umubano w'urwango ariko Dawidi yagize umugisha haza kuba ibindi bintu Imana yamukoresheje byo gutsinda urugamba rwari rwarananiranye urugamba rw'Abafilisitiya
Dawidi yica Goliyati amuca igihanga, arazamuka umudugudu wose uranezerwa avuga ngo Dawidi yishe inzovu. Avuga ngo Sawuli yishe inzovu, ariko Dawidi yakoze ibirenzeho. Icyo kintu kimuteza ibibazo. Ariko mu rugo rwo kwa Sawuli Dawidi ahagira inshuti y'amagara yitwa Yonatani. Akundana na Yonatani ngo bahagati gakubiranije. Umubano wa Yonatani umubano wa Sawuli n'uwa Dawidi wari umubano w'urwango. Igihe kiragera Sawuli aratanga. Sawuli atanze, Dawidi yingoma. Kandi Sawuli yatanze yari umwami, ariko yari umwami ufite amaboko, ava ku rugamba n'umuhungu we Yonatani wari inshuti ya Dawidi. Dawidi yima, umwanzi we yapfuye. Dawidi yima afite abantu bamubwira ko babwibutsa ko Sawuli yamwangaga. Ariko ahangaha nashatse kubabwira ku mwifato wa Dawidi amaze kwima ingoma. Afite byose, afite abasirikare, afite ijambo ryumvikana, afite ubushobozi bw'amafaranga muri icyo gihugu bakoreshaga, afite ubutunzi, ibintu byose ari by'umwami. Aha rero niho yageze amaze kwima ingoma, amaze gukora ibintu byose byinshi, harimo kwegeranya abantu, harimo gukora ibindi bintu byose. Yicaye n'abantu bari ruhande rwe. Uyu munsi twagize umugisha wo kubana n'abashumba bagenzi banjye, na meya nabonye twagize umugisha araza, na DPC na vice meya n'abandi z'inzego. Buriya mu mvugo y'abo ngubu umuntu agira abantu bari ruhande rwe bajya baganira. Buriya twicaranye na bagenzi banjye ba regionale, hari uko tuganira ibi tureba. Buriya meya nawe afite abantu baganira ibibareba, ibibazo byabo bakabiganira. Mu mvugo y'abo ngubu hariya mu murwa, iyo bamushumba Valante baturutse intumwa y'umushumba mukuru, baravuga ngo umuntu wese agira abapampe. Buriya hari abapampe ba meya, afite umuturanyi wamututse. Udafite umuntu wamuhemukiye mu muryango, afite uwahemukiye nyine. Hano buri wese tubiziranyeho ayo mateka turayasangiye. Ariko Dawidi aravuga ngo ndamugirira imbabazi z'Imana, kuko kuzangezo ntago byakunda. Kuzangezo ntago byakunda. Iwacu iyo mvuka nabonye hari abantu tuziranye bakomoka iwacu. Hari umusaza umwe yigize kugira ibibazo, umukazana we bavuga ko yarose umugore we ari we nyirabukwe. Noneho arabivuga. Iyo nteko nayigiyemo nari nyiri umwana w'imyaka 12. Baravuga ngo kubera ko bavuze ikintu tuguciye inzoga, kandi tuguciye n'ibihumbi 10. Zica inzoga bazishyira aho ngaho, abantu bayicara baranywa, n'ibihumbi 10 barabitanga, bari wa mukazana we. Noneho baricara nk'ubu muzehe kayijama hari aha ngaha. Rero muzehe ntuzongeye kuvuga ari amagambo. Arahaguruka nijwe ababaye cyane ati nimwinywera inzoga, ati niba budensi yanataroka mubanze munyereke Marisiyana. Komera ufite kuba hari izindi measures zizafatwa, kuba hari tugira igihe tukagira gute bakamutwara hano, ariko igikomera hagumya akakibana. Ariko mu ijuru hari Imana igiye muri gikomera. Dawidi yafashe umwanzuro wo gutanga imbabazi z'Imana. Umva ibintu byatumye Dawidi avuga aya magambo. Abasesenguzi ba Bibiliya bavuga ko habayeho kwitambika umugambi w'Imana kugira ngo Dawidi atayikina akorera inzu ya Sawuli. Bamwibutsa ibintu yamukoreye. Kenshi na kenshi hari igihe ushaka wagira ineza, hafi yawe akaba abantu bakubwira ngo ariko abantu ntubazi, ntuzi ibyo badukoreye, ntuzi umugambi wabo, ntuzi ko n'uyu munsi birakabije. Baramubwiye ngo
haracyari umwana uremaye ibirenge. Kandi iki ngiki muri Isirayeli hari abantu batatu bari bejejwe, bari bafite ibintu bazira muri kiriya gihugu. Hari umwami, hakaba umutambyi, hakaba n'umuhanuzi. Aba bantu hari ahantu batajyaga, hari ibintu batakoragaho, mbese bari abantu bagira ibintu barinzwe ibizira. Kuvuga rero ngo araremaye ibirenge, automatically byexcludingaga Dawidi kuba yabonana yahura n'uyu nguyu Natani, ariko kubera Imana. Haleluya. Ikindi baravuze ngo ADEPR, aha ngaha nubwo kari agasozi ariko hari ahantu umwami atajya, hari ahantu muri Gobyori, hari ahantu mu manegeka. Uko biri kose ntekereza ko na meya uretse ko ahangaha ni heza, hari ahantu meya avuga ati abato yari yagiye baramutwaye, hari ahantu mu manegeka. Iyo debari kwa maki uyu. Haleluya, haleluya. Dawidi agera ku yindi ntambwe. Dawidi yari yamaze kumaramaza kubera imbabazi z'Imana, atera intambwe arenga imipaka yose n'impamvu zose, yemera ubushake bw'Imana. Aravuga ngo ku murongo wa 7 ngo za bariyeri bamuteze, ya mitego bamuteze, ngo aramutumira. Bwira mugenzi ngo aramutumira. Haleluya, haleluya, haleluya. Bamaze kumuzana, utumira bifujeti akaza kureba Dawidi, yaje aziko aje gupfa. Nawe utekereze amateka yarayazi. Urumva nyine hari igihe tuvuka iwacu kwa nyogokuru, kwa soko hagati bari abantu n'abanzi bacu, ntibaducira kari urutega, ujye ubirinda. Ngewe aho mvuka mama yarambwiye ati rero uriya muntu atera umwaku mu gitondo ntukamuvuge, utarabanza guhe inyama zangu ucire hasi, utaranywa amazi ntukamuvuge. Bamuhimbira irindi zina, ubu ni hano biri kuri radio sinabivuga kuko u Rwanda rwabaye umudugudu bahitabumenye. Ariko wacu nitwamuvugaga, niyo twahuraga nawe tugiye kuvoma, wanyuraga iyindi nzira ngo mutaba atagusuhuza, ariko waragutera umwaka. Ariko Dawidi aramutumira, azazi ko aje gupfa, ngo hageze kwa yubamye. Ari ibintu bibiri Mefiboshethi yakoze. Yaravuze ngo databuja. Dawidi yabanje kumubwira akimara kuhagera, aramuhumuriza. Mujye muhumuriza abantu bafite ibibazo, mujye muruhura imitima ishenjaguritse. Aramubwira ngo humura, humura, kuko sinzabura kukugirira neza. Ijambo rivuye ku Mwami. Haleluya. Bayobozi bo mu nzego za leta, bayobozi b'amatorero, nimujya mwumva abantu, mujye mubanza mubabwire ngo humura. Iyo humura hari ibintu byinshi ukuraho. Niba ugiye kumuhana, niba ugiye kumufunga, nyakubahwa ADEPR, ujye ubanza babwire ngo humura. Umva amagambo Mefiboshethi yavuze, amagambo birakomeye. Yaravuze ngo databuja niki gituma unyitaho kandi ndi intumbi y'inka. Muri Isirayeli imbwa ryari itungo ridafite agaciro, ariko noneho intumbi cyari ikizira kidakwiye kugera imbere y'umwami. Yongeye kugarura ya magambo kubera ko nababwiye ko hari ibintu bitatu umwami yaziraga intumbi, akazira ikirema, akazira ikirema, akazira n'ikindi kintu gifite intege. Ibyo kandi urumva imbwa kuba yaravuze imbwa kandi akavuga n'intumbi imbere y'umwami, yaravuze ibintu sakiriwe bikomeye. Inota yagiye kandi n'imisozi yose y'inyarurembo nzayigusubiza. Ngo siba uyu nguyu mujye mumuhingira kugira ngo mwene shobuja ajye abona umutungo. Arangiye aramubwira ngo kandi uyu munsi Mefiboshethi uzagenda ku meza yanjye. Uyu munsi
nyakubahwa meya ni umuntu ukomeye hano cyangwa ADEPR kuko niwe mukuru dufite. Hageze urwandiko rw'umuhondo rusohoka ahangaha rumuhamagara ahandi hantu ahita amugira atya Valentin hafi akamuhereza umukono wese akamuhobera kuko ari ukuntu zigenda zishishikana. Mutekereze ko ari nk'umwe wese hanze nawe yarazamutse mu ntera bigeze nk'aho ngaho mutaka felicitasiyo nyinshi abantu birakomera. Ariko Dawidi ibi bintu yabikoze arenze ibintu bikomeye. Yararenze ko Sawuli yashatse kumwica inshuro nyinshi. Yararenze imitego yamuteze kandi ko yamumenesheje, ko yamuteze ibico byinshi akagira Yonatani. Yaramurengeje ko Dawidi Sawuli yaramushyingiye umukobwa we yari yaramushyingiye ariko akamwanga urunuka. Arangije amuha kujya basangira Mefibosheti. Aravuga ati Dawidi aravuga ati nzagusubiza ibyo abantu bavuze, ibyo abantu bakuvugaho ukuri nuko kuri koko, ariko njyewe ndenze ni imbabazi z'Imana. Bene data ndagira ngo nsoreze ahangaha, amasaha yagiye. Dukwiye kurenga imbago z'ibidutanya tukubaka ubumwe bwacu. Iravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, ngo n'uwo kwezwa, kuko umuntu utejejwe azareba umwami Imana. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa, kuko umuntu utejejwe azareba umwami Imana. Dawidi kugira ngo abashe kuyobora, abashe gutwara iki gihugu, abandi bantu b'abahanga mu bya leadership bavuze yuko yaba yarakoze reconciliation n'inzu ya Sawuli kugira ngo yongere yigarurire amaboko yo kwa Sawuli yose aze kuri we. Ariko ibi ntabwo bishobora umuntu wese. Ni umuntu wamaze kwambara imbabazi z'Imana, ni umuntu wamaze gutanga imbabazi. Imbabazi twatanga zagira umupaka. Nigeze kuyobora itorero ahantu hamwe, nganiriza abadamu, turimo tuganira, masengesho ameze neza. Ndabaza ariko se nk'uyu munsi utashye basanga umugabo wawe wasize nde mu rugo? Atasize murumuna wanjye. Sanze se ugeze mu rugo ugasanga umugabo wawe yibana na murumuna wawe bakora iki? Ati njyewe, ati umugabo wanjye namubabarira mvuye mu masengesho. Atari ku murumuna wanjye, ati nakubita nkirukana. Rero imbabazi Imana itanga kandi ntiyazangarukira aho ngaho n'abanciye umubano nawe. Imbabazi Imana itanga ntizigira umupaka, kandi imbabazi Imana itanga ni ubuzima, zigize igice cy'ubuzima bwacu. Rero tugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, tugire umwete wo kwezwa. Umuntu utejejwe ntabwo azareba umwami Imana. Kandi twirinde gusharira abantu bose. Twirinde muri twebwe hatabera umuzo wo gusharira. Ijambo ry'Imana muri Yakobo havuga ubwenge bw'Imana. Ubwenge bw'Imana ubwo ari bwo no kubana n'Imana mu mahoro n'ubwenge nyakuri icyo ari cyo. Muri Yakobo ibice bitatu. Ndagira ngo nsoreze ahangaha mbabwira ngo imbabazi z'Imana zonyine zo zibasha gutuma umuntu abasha gutanga imbabazi zuzuye. Kandi izi mbabazi z'Imana zishingira ku rukundo umuntu akunda Imana, kuko umuntu udakunda Imana ntashobora gukunda na mugenzi we. Umuntu udakunda Imana ntashobora gukunda na mugenzi we. Ijambo rya mbere ni urukundo, ijambo rya kabiri ni imbabazi, ijambo rya gatatu ni ukuri, ijambo rya gatatu rya kane ni ineza. Bene data bakundwa, tuzirikane ko Yesu Kristo ari waducunguje amaraso ye kugira ngo tubabarire ibyaha byacu. Twambare imbabazi, tugendane imbabazi, tube mu rukundo rwuzuye, ngo tuzabashe kuba mu mahoro azira ikizinga icyo ari cyo cyose. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, Imana yo mu ijuru ibaha amahoro,
mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Munyemere muhaguruke, urishyiramo imbabazi zawe, urishyiramo urukundo rwawe, ubatura abantu mu bubata bw'ikibazo icyo ari cyo cyose, kandi amahoro utanga asendera imitima ya bose, abantu bakumenye ko ari wowe uhora abantu by'ukuri. Kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Funga imyaka 12 ubwo aho tuziye ijyanye nayo gikoreye uyu muvandimwe. Ubwo naraje ngeze mu rugo yahise aza kunsuhuza, ariko mfite ubwoba bareba amazi imyaka 12 mpageze nkajya mbona abantu nkahunga, ariko uyu musaza yaraje ati ngwino. Urwaga numvaga tutanavugana, ariko buhoro tukajya duhura tuganira buke natinyuka kuza mu rugo ansaba imbabazi, ndabyikiriza ariko buhoro bidashimishije. Mbona akomeje kujyaza anyegera buhoro, ariko uyu muntu ndabona ashaka yazi icyo yakoze, ashaka gusaba imbabazi koko. Bukeye nibwo yaje kunsaba inka yo kuragira, narabimukoreye kugira ngo abone ko muhaye imbabazi itari ukumubeshya. Inka arayitwara kuko nk'uko yabivuze yambyariye kabiri nawe mubyarira kabiri, n'ubu yaratunze inka yayo. None nko mu nyigisho bamaze iminsi batwigisha zaranyubatse cyane, bigakubitaho n'ijambo rya perezida yagize ati ashyiraho ubumwe n'ubwiyunge. Numva nanjye birashimije icyo yakora, natwe twamufasha kugikomeraho. N'ubu rero iyi mbabazi nanjye nazimpaye, ni umuntu yiyumvamo, ntabwo n'undi waza wese yumva afite nk'ikibazo yaza akanyegera, ntabwo nakuba imbabazi kuko azi ko zese byazihabwa, ntawe natererana. Umuntu akoze amagambo yanyaraye. Urakoze cyane mzehe, impano y'imbabazi irakomeye kandi ni impano ikwiye muri uru rugendo rw'ubudaherana. Reka twakire pasiteri, ni umutoza wabanye n'iki gice cyane cya Gatsibo, noneho tuyobore n'undi muhango ukurikiye. Yakwejo bundi niwe wafashe ya mbere aza kuntaruraho n'abagaho muri iryo shyamba, ntuzi ko ari ishyamba. Niwe wambwiye ati urakora iki, wavuyeyo bagasaba imbabazi ko n'abandi bazisabye ariko ntacyo twabatwaye. Uyu mubyeyi rero naramurebye njye nkabanza kugira ngo wenda arambeshya, hari ikindi wenda kibi bazankorera. Naje kugeraho umutima nama biranga, umutima iranga. Ngeze aho ndaza ndavuga ariko ubundi ibyo twakoze twebwe ko twaba twabikoreye ko bapfuye, yewe ngiye nka hari ikibazo. Ndagenda naragiye kuko ngezeyo, ariko uyu mubyeyi niwe wavuye. Ngezeyo anyobora ku mugabo we, nabasaba imbabazi barazimpa. N'aba ngaba bose navuze nagiye mbageraho bose bampa imbabazi. None rero ubu ngubu tukamya aha ngaha nsaba imbabazi ku mugaragaro, nsaba Imana imbabazi, nsaba n'igihugu imbabazi kuko twarihemukiye. Nyuma rero y'inyigisho z'isanamitima nazize, mbajije kuziga, nibwo naje kugira umutima utuje, ngira umutekano mu mubiri wanjye, mu mutima wanjye. None ubu ngubu mbanye nabo nahemukiye, tubanye neza, nta ribi, baransura nanjye nkagenda nkabasura. Imana ishimwe, murakoze. Amagambo yanjye atambuka wababariye, kamuha imbabazi, kamuhagurutsa imbere y'aba bantu bose, ikimenyetso cy'imbabazi umuhanda. Hariya aramuhagurutsa amubwira ati haguruka kandi akira imbabazi nguhaye. Ibi twakoze umwe, ariko mu by'ukuri nta muntu n'umwe uri kumwe hano na mugenzi we yahemukiye. Ndongera no kwa Rwagitima naho nagiyeyo gukorayo jenoside, nabo barazimpaye. Ngera no kwa Rwabitega naho nagiye gukorayo jenoside, nabo abo bavandimwe bangiriye impuhwe, imbabazi barazimpa.
numva nduhutse mu mutima kugeza igihe twagiye mu mahugurwa y'isanamitima indiga imenya icyaha twakoze twakoreye abanyarwanda bene wacu hari icyaha kibi cyane, nkaba mbwira abanyarwanda bari hano yuko uwagushwa ikintu cy'igishuko cyo kugira ngo wongere ujye mu cyaha cy'ubugome cyo kurigirira nabi mugenzi wawe ko namubuza sigaho, kubera yuko natwe ibyo twakoze na n'ubu tukibisabira imbabazi. Nkaba nshima leta y'ubumwe, nkaba nshima abanyarwanda bari hano, nkaba nshima ubuyobozi buteraniye hano bwose, kubera yuko imbabazi dusaba twazihawe kandi na n'ubu turacyazisaba. Nkaba mbyishimiye cyane abavandimwe bampaye izo mbabazi, ku buryo nta kindi kintu nakongera gukora giturutse mu bitekerezo bibi nagira mu mutima wanjye no mu bwonko. Nkaba nsaba imbabazi n'Uwiteka Nyagasani waturinze icyo gihe kandi turi abanyabyaha. muhagararane. Ikibazo bakibaza buri gihe, cyane cyane iyo twigisha itsinda ry'abacitse ku icumu, ikibazo kibaza ngo ese muragira ngo dutange imbabazi twibagirwa abantu bacu bishe? Tukababwira ngo hoya, si cyo bivuze, ahubwo watanze imbabazi we yibuka inshuro ebyiri. Yibuka abantu be baguye muri jenoside n'ababishe, ariko akanibuka imbabazi yatanze. Kandi Imana ibitangira umugisha abanyembabazi n'abanyamahirwe, kandi abo bantu Imana irabazirikana. Bagize ubutwari bwo guhagarara imbere y'umuryango nyarwanda, imbere y'abaturanyi, imbere y'Imana, imbere y'abayobozi mu nzego za leta ndetse n'itorero, basaba imbabazi. Ariko kandi tunashimire abarimu babo bababaye hafi muri uru rugendo twumvise rutari rworoshye, rwafashe igihe kingana n'umwaka n'amezi 2, babigisha, babaganiriza, babahugura, bakaba barashoboye kubageza kuri iyi ntambwe. Ntabwo ari ikintu cyoroshye, ariko cyarashobotse kandi birashoboka. Rero bavandimwe, nasabye imbabazi, turagira ngo tubabwire ko nk'uko abarokotse mwahegukiye, mwasabye imbabazi, kandi mwasabye imbabazi no muri uru rugendo mazemo iminsi bakaba barazibahaye. Turagira ngo muzakire kandi muzakirane icyizere cyuzuye, kandi muzakire nk'abantu muri no mu gihugu kibakunda, kandi muzakire nk'abantu mwasobanukiwe ko hari Imana ifite kamere yitwa urukundo. Imana yacu kamere yayo mu rukundo, mu rukundo harimo imbabazi. Uko mwasabye imbabazi abo mwakoreye jenoside, nk'abashumba turabashishikariza, turongera kubatera umwete, tubasaba ngo ni byiza no gusaba imbabazi Imana, kuko abantu mwishe ni abantu b'Imana, ni ibiremwa by'Imana. Abantu baba b'Imana, bakaba b'igihugu, bakaba b'imiryango. Aho hantu hose rero
ni byiza yuko mutekereza cyane, kandi birahamya ko muri uru rugendo maranyemo iminsi n'abarimu babafashije aho bose bahaberetse. Rero nimutunge imitima itekanye ituje, Imana irabakunda cyane, ariko kuko babishoboye twese turaza kubishobora. Ubundi iki gihugu cyacu hari igihe cyabayeho kiba kibi kirasharira, habayeho mu gihe rwose cyo kugira igihugu cyabihiye abantu, kirabiha pe, kandi cyari gifite ubuyobozi. Kuvuga ngo ubuyobozi bwatumye abaturage batuye iki gihugu tubihirwa, n'abari bari hanze yacyo bari bari muri uwo mushaka. Yewe ntabwo nagize amahirwe yo kuvukira muri iki gihugu, ariko aho navukiye naho hari abandi biremwa muntu. Twajyaga twumva ubwo kure yajyaga tubwira ngo agaca umugani ngo Imana yirirwa ahandi igatahirwa, kugira ngo n'ubu uracyacibwa uwo mugani. Tukishima yuko twayiriranywe aho twari turi mu mahanga, ariko bwakwira umuntu agatangira kugenda ajarira ubi, kuko twari tuzi ko Imana ari nziza ikwiye kubana n'abantu igihe cyose. Abantu bagatangira ko batwiragiye igiye i Rwanda, twakumva ko igiye iwacu nabyo bikadushimisha. Ngo babitekerezaga bashobora kuba hari n'abari bafite imyumvire nk'iyo yanjye. Ariko icyo nashaka kuvuga kindi, hagize icyo gihugu ari cyiza mu abantu basharirirwa, hari dufite n'Imana. Imana yo ntabwo yigize, nayo mpamvu ngira ngo n'abacitse ku icumu bari aha ngaha, ndetse n'ababa babiciye ababo bakiri aha ngaha. Y'ubu icumu iduha ubuyobozi bwiza, ukoresheje abantu bayo, ukoresheje ubuyobozi bwiza, noneho iduha n'igihugu kiryoshye. Ubu turi hano turaryohewe, abashaririweho bararyohewe kubera ubwiza bw'imiyoborere myiza dufite, n'ubwiza bw'Imana nayo iracyahari. Yo ntabwo yigeze mu bushari twagize, yarahabaye. Mu miyoborere mibi y'igihugu cyacu twagize, Imana yo yarahabaye. Mu bwiza dufite bw'ubuyobozi uyu munsi turangajwemo imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ari nawe wayoboye urugamba rwo kubohora abari bashaririwe. Muranyumva? Ari we wayoboye urugamba rwahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi, abari baboheye hanze n'ababoheye muri iki gihugu, akaba ariwe tugifite uyu munsi. Ubwo ni ubundi buryohe bukomeye cyane buri mu matama yawe. Icyo cyangwa hari icyo twakigereranya nacyo. Ni nawe watanze uyu mwanya, ubuyobozi ayoboye niwe watanze uyu mwanya, kuko abasaba imbabazi n'abazihabwa ntabwo ari bo ba mbere. N'igihugu cyatanze imbabazi nyuma y'imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi baye. Mwitegure ahubwo ko dutangira kujya tujya mu giterane nk'ibi. Abantu benshi bagiye gutangira gufunga, bamere nka wa mugabo watubwiye ko yahingaga ntahinga. Cyangwa bakayiranga benshi, kayiranga duhaye ubuhamya bw'amaride cyabafite. Bamwe baraha, bamwe dufatana mikoro tukavuga, abandi bicaye muri bakayiranga bari. Ubu rero nibwo tugiye gutangira ahubwo akazi, nibwo n'amatorero akwiye kuba ajya gutangira akazi. Nyuma y'uko umukuru w'igihugu ubuyobozi Abatutsi
munsi baricwa ijoro n'amanywa kandi bicirwa ahantu hose, naho batekerezaga ko bakirira. Abapasitori bagiye bababwiriza ubutumwa bwiza, aho naho barahaguye, barahiciwe. Turi imbere yawe Mana nk'Abanyarwanda, tugushimira ko unamuye icumi uyu munsi tukaba turiho, kandi turagushimira ko utemeye ko u Rwanda ruzima, kandi turagushimira ko uyu munsi u Rwanda rufite amasezerano meza. Muri aka karere turimo watuvuzeho ibyiza, kandi uruvugaho ko ruzahinduka umucyo uzavira aka karere, ukavira Afurika ndetse n'isi yose. Turagushimira ko amasezerano meza wahaye iki gihugu binyuze mu miyoborere myiza dufite, turangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mana, turagushimiye ko amaso yacu agenda abona amasezerano yawe asohora, kandi dutangiye turaryoherwa n'ubwiza bw'iki gihugu. Kandi si twebwe gusa nk'Abanyarwanda, ahubwo n'abanyamahanga batangiye guhurura baza mu Rwanda, baje kureba Mana y'u Rwanda, baje kureba Mana yacu. Witeka imirimo n'ibitangaza wakoreye iki gihugu, ko wakizuye cyari gipfuye, ko wakibeshejeho cyari cyararangiye, uyu munsi kikaba ari igihugu cyo kwifuzwa. Iyi ni imirimo yawe Mana, iyi ni imirimo yawe, kandi ntabwo byikoze. Wakoresheje abantu, wakoresheje nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ahagarika jenoside, kandi nyuma yo kuyihagarika akomeza kubaka igihugu, yubaka ubumwe, asana imitima, asana igihugu, asana ubukungu. Uyu munsi turi ahantu heza, kandi naho tugana ni heza. Turabigushimiye, tugukuriye ubwatsi, tugukomeye mu mashyi Mana. Warakoze, aho ugejeje ukora ni heza, kandi n'ibyo utugambiraho ni byiza. Iki gihugu Mana dukomeje kugishyira mu biganza byawe. Ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu, niko kubaho kwacu. Turasenze kugira ngo ukomeze kuduha ubumwe, tumenye ko turi Abanyarwanda, kandi tumenye ko iki gihugu wakiduhaye kugira ngo tugikorere, tukigire cyiza, tugiteze imbere, tuzagisige ari cyiza kuruta uko twagisanze. Iminsi yacu yo kubaho nirangira dutabarutse tuvuye kuri iyi si, tuzasige u Rwanda ari rwiza. Twe tuzarangira, iminsi yacu izashira, tuveho, dupfe, dukingurwe, ariko abana bacu, abuzukuru bacu, aya mateka mabi turashaka kubasigira legacy nziza, umurage mwiza, igihugu cyiza, igihugu cy'amata n'ubuki, igihugu kitarangwamo jenoside ukundi, igihugu kitarangwamo inzangano zishingiye ku moko, igihugu kitarangwamo inzangano n'ivangura rishingiye ku turere n'ibindi. Turashaka gusigira abana bacu igihugu cyiza. Turasenze kugira ngo ukomeze kukibungabunga mu buryo bwose, mu mutekano, mu iterambere, uduhe gutera imbere mu bukungu, ugihe uburumbuke. Ubwo twumva ahandi hirya no hino inzara, imyuzure, izuba ryacanye, imvura nyinshi yabaye nyinshi, twebwe uduhe imvura mu gihe cyayo, imvura ikwiriye mu gihe cyayo, izuba rikwiriye mu gihe cyaryo, umusaruro uboneke, kandi ishoramari naryo ryiyongere. Tubone u Rwanda rugenda ukugenda ruhindurira amateka, umunyarwanda agenda ahindurirwa ubuzima uko bukeye n'uko bwije, kandi tugana heza. Urakoze. Iminsi twatakaje ubwo twari mu icuraburindi ry'imiyoborere mibi, turazi neza yuko ujya uhindura amateka, ugahindura ibintu, ukabihindura ukundi kuntu, kandi ukatwibagiza iminsi twababarijwemo, ukaduha iminsi y'ibyishimo. Iyi niyo turimo. Turasenze kugira ngo umunyarwanda atekane kandi atere imbere, abo kwifuzwa muri iyi si. Urakoze, dusabiye umugisha
abayobozi b'igihugu cyacu uhereye kuri nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame, umuryango we, abo bafatanije kuyobora iki gihugu kugeza ku nzego z'ibanze. Umugisha wawe ube ku bayobozi bacu. Torero turisabiye umugisha igihugu cyacu muri rusange, abagikunda bakivuga neza nabo tubavuze neza imbere yawe Mana, kugira ngo bahe umugisha. Urakoze, ukomeze kuduha ubumwe, dukorere mu bumwe, dukundane kandi dukore ibyo ushaka kugira ngo na nyuma y'ubu buzima tuzabane aho badapfa, aho badapfusha, aho ni mu bwami bwa Data. Urakoze Mana, tugukomeye mu mashyi, tugukomeye ubwatsi, kugira ngo icyubahiro n'ubutware ikuzo guhimbazwa no gupfukamirwa bijye bikomeza bibi byawe Mana, mu izina rya Yesu. Amen. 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 Mana bahoro. Umutima
imbabazi urazihawe Imana ivugiye ahantu ibahaye imbabazi ibahaye imbabazi ibahaye imbabazi ibahaye imbabazi haleluya naho ibyaha